Araza ndeba. Turapezanye. Dupezanye, unavuze induru. Baracyo bamuzanira asubize. Bamuzanye irya mbere ti, irya kabiri ti. Kayumba aragira igipimo, apima umutumba umwe, apima uwa kabiri, apima uwa gatatu, abona ntiguye. Ati: "Kandi mwa bagabo mwe." Nawe urasohoka no hanze ngo ti, wa mugabo ntiyababona. Maze umwe ahita avuga ati: "Ubwo ngubwo niba uyu ari uwawe, ati, nanjye uri hanze ni uwanjye." Tuko niwe uyu ari uwawe. Ha, wagwan brother. Wagwan. Bimeze bite, bro? Meze neza rwose. Twajya gushimira wowe udukurikiye kuri Daily Deeds Official. It's kabisa. Eh? Gicumbi. Gicumbi cyabiri. Turagushimiye cyane, aba abantu bari impande zitandukanye: amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ndetse n'abantu bari mu murwa wa Kigali, diaspora. Diaspora utayibuzeho. Buriya nta video n'imwe Leta yawe yapfuye. Nta ese ubwo wakibagirwa diaspora ukibagirwa iki? Ngo iki? Ni nko kuvuga ngo umwana yibagiwe nyina. Ibyo ntibibaho. Yaba ari ikosa. Urumva, dushimira wowe wakoze subscribe. Nawe utarayikora, ntabwo tukuvebye, gusa waracikamwe, ucikamwe na byinshi. Abiri. Hari utuntu tumucika. Twinshi. Nta nubwo ari utuntu, hari ibintu bigucika. Dushimira kuri support yanyu, uburyo mutwigaragariza. Uno munsi rero, uno munsi ngiye kugutera story. Hari story buriya yansekeje, story y'abagabo bagiye kwiba imyembe kwa muganga. Urabona kwa muganga, abanyina abana bagiye kwiba imyembe kwa muganga. Bamaze kujya kwiba imyembe kwa muganga, barangije baragerayo, imyembe yari yeze kwa kundi imyembe iba yarahiriye mu giti, urumva? Barangije bagerayo, barayiciye, barayica, barayica. Bamaze kwica, ahubwo igiti cy'imyembe kikaba kiri hehe? Hafi ya morgue. Morgue urayizi? Ndayumva. Urayumva? Eh. Ni he? Ahantu bashyira gusobanura byarangiye. Ahantu bashyira imibiri y'abantu bavuye mu buzima. Nuko baribye, baribye, ariko hakaba hari umugabo urinda kuri morgue. Bamubonye baramwikanga cyane. Bamaze kumwikanga, Tarutse. bariruka. Babona inzu ikinguye, babonye inzu ikinguye, bateka tujye kwihisha hariya Batadufata. batadufata. Bagiye kwihisha, basanga ni hehe? Ni muri morgue. Morgue, muri morgue. Bageramo, bamaze kugeramo, babona imirambo, babona umurambo, babona umurambo, ubwoba burabica. Bati: "Ariko kugira ngo bitagira nidusohoka dusohokere rimwe, reka tugabane iyi myembe." Maze ubundi wa Muri morgue. Muri morgue. Wa mugabo ntiyari yanababonye, araza yicarira ku hanze n'ubundi, kuko n'ubundi yarindaga kuri morgue, aricara n'ubundi. We ntiyari yamenye ko ko barimo binjiye. imbere. Nuko batangira kugabana imyembe rero. Bati: "Uyu ni uwanjye." Undi nawe ati: "Uyu ni uwanjye." Undi nawe ati: "Uyu ni uwanjye." Undi nawe ati: "Uyu ni uwanjye." Wa mugabo hanze ati: "Se imirambo yazutse none reka kugabana?" Zirazuka, ati: "Se noneho?" "Uyu ni uwanjye." Ati: "Nanjye uyu ni uwanjye." Noneho biramucanga, aragumya, ariko ubwoba buramwica, ati: "Noneho ya mirambo yazutse, ndakwambiye." Se ndinjiramo? Nuko: "Uyu ni uwanjye, nanjye uyu ni uwanjye, uyu ni uwanjye, nanjye uyu ni uwanjye." Arangije ati: "Karabaye." Nuko rero mu gihe bari kugabana bayihererekanya, umwe burabacitse. Ku muryango. Urasohoka no hanze ngo ti, wa mugabo ntiyababona. Maze umwe ahita avuga ati: "Ubwo ngubwo niba uyu ari uwawe, ati, nanjye uri hanze ni uwanjye." Tuko niba uyu ari uwawe, nanjye uri hanze ni uwanjye. Bavuga ati: "Karabaye, nanjye barangabanya." Ati: "Nanjye baranyweye, banshyize mu bapfu." Umva amaguru yabangiye ingata. Yakijije ubuzima. Arirukanka ajya, aba agiye ku bayobozi b'ibitaro, ati: "Imirambo yazutse." Ati: "Urabeshya." Ati: "Imirambo yazutse, nyamara iri kugabana." Ati: Hari yazutse iri kugabana indi. Ati: "Ariko wibeshya." Hano ni kwa muganga. Naho ubwo wa mugabo yirutse, babonye ko umuntu wari uri hano yagiye, bahita basohoka barigendera. Ati: "Kandi nanjye bangabanye." Ati bavuze n'ubu wicaye mu muryango. Ko nanjye bangabanye, ibi bintu turabigeza gute? Ubu nanjye ko bambaze bapfuye. Abagabo bati reka reka, barirukanka. Ati nyamara ibintu biri sérieux. Ibintu biri sérieux. Bageze kuri morgue, basanga imirambo yose iraryamye. N'ubundi uko bayishyizemo n'ubundi niko ikimeze. Ati wa mugabo we, Ati ibintu tubwiye ngo tuze turebe ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki ko mbona n'ubundi bikimeze? Kandi yabaye umunyamafuti. Yabaye umunyamafuti kandi yavugaga ukuri. Ibyo yavuga ntabwo kwari ukuri. Ni bwa bwoba. Ntiyashishoje. Buriya Kajyunguri rero, Kajyunguri yararaga izamu ku ishuri aho nigaga primaire. Kajyunguri rero akaba ari wa muntu ugira ubwoba. Araye izamu, ariko kwa kundi mu bigo by'amashuri hakunda abana kujya gukinirayo umupira, bakagenda bakicara, nako bakagenda uwo bafataga imitumba y'insina nyine bakayihagarika, bamara kuyihagarika bagakina, ubwo nyine bayikozamo amazamu. Yego, yari amazamu. Ndabyumva. Nuko birangiye Kajyungura aza kurara izamu, ariko Kajyungura akaba afite ishuri yihishamo, agakontorora ikigo cyose, ariko agize iki aryihishemo. Wenyine. Ku buryo nagira umuntu uza akinjira ari bwinjira amubona ni muri iryo shuri nyine, akabona uko barwana, akavuga ati sindi bugende ngo nikinge ku gikuta, kuko hanze kuko umuntu ashobora gukata akahita andi gaso. Yari kandi ari ari umuzamu. Aragenda arihisha. Amajije kwihisha rero, reka nijoro bigere, ajya mu idirishya ry'aya mashuri, abona abagabo bane mu kibuga. Mw'ijoro? Mu ijoro. Kajyungurwa yari yigize. Kajyunguri yihishe, abona abagabo bane, kandi abagabo bane ni imitumba yo hepfo ibiri n'imitumba ya ruguru ibiri, urumva? Arangije aravuga ati mwa bagabo mwe, aratangira ngo mwa bagabo mwe, ngo nimutanyica ndabica. Ati kandi mwa bagabo mwe mujye, ariko ubwo muranzi. Yagiraga ubwoba. Yagiraga ubwoba, ati mwa bagabo mwe mwagiye, ndababuriye mutaragenda. Mwa bagabo mwe mwagiye. Ce nabo ngo. Ce abagabo bagorogumye barahagarara. Ati kanza ndebe imbwa n'umugabo, yikoreje hanze ateruye amabuye, yazanye nk'agafuka k'amabuye, ajya inyuma, akajya babona nka hariya irya mbere ti, irya kabiri ti. Kayungura agira igipimo, apima umutumba umwe, apima uwa kabiri, apima uwa gatatu, abona ntiguye. Ati kandi mwa bagabo mwe, ndabona muri sérieux. Kagira ubwoba bwaramwishe, amaguru yabangira ingata. Ariruka. Arirukanka. Kajyungura yari afite imyaka ingahe? Ni mukuru. Yari umugabo. None reka arayizamu afite undi bamuzaniye, kubera ko yagiraga ubwoba, afite undi bamuzaniye. Imbwa ziramoka, imbwa zimutse ziramoka, kwa kundi imbwa zinjira ahantu ziramoka, ziramoka, ziramoka. Kajyungura niwe wari waraye. Yari yararanye n'undi mugabo, ariko bose ni abanyabwoba kimwe. Nuko arangije, imbwa mu gihe ziri kugira zinjira muri rya shuri bihishemo, umva, Akajyungure na wa mugabo baciye mu madirishya muri grillage. None se n'umugabo nawe mugenzi we yagiraga ubwoba? Bagiraga ubwoba nyine. Reba nkuko reba we ngo wirukane imbwa ngo ihekenye ngo kuko n'igufwa, mukazana iy'imbiraburumburi. Birukanye Kajyunguri. Bavuze ati Kajyunguri afite ubwoba, reka tumuzanire uwo Undi. mufasha. Noneho bamuzanira ufite ubwoba kumurusha. We yaje ahubwo aje kumufasha gupanga amaoperasiyo yo kwihisha. Yo kwihisha no kwiruka. Bajyaga kwihisha mu ishuri rimwe. Bihishaga mu ishuri. Urabona ushobora nko kuvuga ati nikinga ku gikuta, umujura araza ahita amfata mu ijosi, amihita aniga. Utanamubonye. Utanamubonye. Hano. Ninjya mu ishuri nkarikinga, naza akanasunika umuryango, ndajya aho dusunika. Araza ndeba. Turapezanye. Dupezanye, unavuze induru. Barajya bamuzanira Sabizeze. Bamuzana Sabizeze asa na se. Ahubwo bahuje harya ninde mu nkuru za kera wagiraga ububwa cyane? Hari Sabizeze, hari n'undi wagiraga ubucucu, umwe wafashe watwuye urugi, Joriji. Baneti. Joriji Baneti na Sabizeze, ubwo babahaye ikigati muyobore. Reba gufata Joriji na Sabizeze ukavuga ati mwakire, tubashyize mu biganza amamashini. Mwiyoborere. Ibiki mwiyoborere. Kandi imbwa zirabatera bakaca mu Bakiruka, barabona imitumba bakiruka. Niyo mpamvu buriya rero zino kampani zigenda zigira N'amakampani y'abasekirite. Kugira ngo bigende bihindura ibyo bintu, kuko baragenda bagafata nk'abasaza. Umusaza amaze nk'imyaka 20 arinda ahantu, subize yarahafashe ari nk'umusore. Noneho nongeye hari umusaza nabonye warindaga ahantu, arinda ikiduka kinini. Ariko umusaza niba hari isaha, no se reba umuntu yiriwe ari mu murima ari guhinga, yahinze uw'igitondo n'uwo nimugoroba, Ngo ku ngo agiye mugoroba. Ngo ku mugoroba agiye kurara izamu. Uvuga umbwira. Saa 2 yabaga yasinziriye, na nyirabutike atara, na nyir'iduka atarataha. Ahubwo haba hari indi mana. Hari Abasekirite bose uzacekinge, nta muntu warusha kuryama igitotsi kiryoshye. Wa wundi twabonye hariya Yisinziriye. Yasinziriye. Niko. Komeza. Buriya rero hari akandi kantu. Umusaza yari umukire ufite amafaranga menshi bya hatari. Arangije abwira umuryango ati: "Buriya nimpfa muzankingurane miliyoni 20, mu isanduku yanjye agomba kuba harimo miliyoni 20." Umusaza. Nzakemura utubazo aho nzaba ngiye. Inkuru yabayeho. Inkuru yabayeho. Aravuga ati: "Ntawamenya iby'urugendo." Ntawamenya, njye sinjya mvuga inkuru zitabaye. Nako gusa. Nuko Ku Gicumbi ariko nta Gicumbi. Nuko arangije umusaza, ariko akaba afite umuhungu wagiye mu mujyi wa Kamiritse, uzi agaciro k'ifaranga. Azi umuhanda. Azi umuhanda. Maze umusaza rero hashize iminsi arapfa. Amajije gupfa, umuryango uraterana, bati: "Oya, yarabitubwiye ati tuzamushyingurane miliyoni 20, yerererere, yarabitubwiye turi tutazimushyingurana umuzimu uzadutera." Mama w'abana ati: "Muyashyiremo, n'ubundi niwe wayakoreye." Murayamwimira iki? Murayamwimira wayavunikiye, kandi muragira ngo njye umuzimu ujye uhora untera. Nuko umuhungu we wa wundi wakamiritse uzi umuhanda baraje, ati: "Ariko muri mu biki?" Ibyo muvuga murabizi? Ibyo muvuga murabizi? Ati: "Yarabitubwiye." Nyamara muzane hano agatabo ka sheke. Barakazana, ahita amusinyira sheke ya miliyoni 20, ashyira mu isanduku. Timuhambe. Timuhambe, nawe azabikuza. Nagera yazabikuza. Nagerayo, niba aha hantu agiye, niba ashaka kuzakemuza ibibazo aba na banki, azajye muri banki yahabikuze. Ariko buriya ntawe umufitiye akabazo kuri iyo nkuru. Buriya iyo umuntu agiye gupfa, urabona abantu bagera mu zabukuru bakagira ibyifuzo. Bagiye gupfa nyine, ubwo urumva umuntu iyo agiye gupfa intege arazumva ko zishira. Buriya biriya bintu byo kuvuga wenda ngo icyo yasabye kibeho nk'uku nguku, buriya hari n'abandi basaba ibindi bintu. Urumva? Ariko hari igihe rero muri rimwe na rimwe gusa ubwo byari kuba ari sawa ko bafata amafaranga bakayashyira muri Umva nyine, byari ugutesha agaciro. Hari ukuntu wowe ubona ko ufite ibintu, ukavuga ati: "Atu n'ubundi ni ibyanjye." Ukavuga ati: "Mumpambane amafaranga." Mumpambane amafaranga. Mr. Money. Turabashimira mwe mwadukurikiye. Kabisa, ariko ntakubeshye, aya abiri yari aryoshye. Tamu G44. 44. Badman mubi cyane, eh? Aya abiri yari aryoshye kabisa. Igicumbi ni hano. Kabisa, umuntu wese utarakora subscribe ubundi ngo abanze abone Waracikanywe we. inkuru zose tuba twanyujijeho. Waracikanywe. Waracikanywe pe. Dukangurira gukora subscribe, like, share, comment. Niba waryohewe utere comment. N'uwifuza kujoyininga. Kandi muratumiwe. Ushobora kuza tukiganirira. Murakoze Naba cyane. bafite biratangaje. Hari abiri y'umuntu wandaritse ngo kimasa, ngo kimasa, ngo kimasa, ngo kimasa, ngo ribu yari imutikije. Kimasa zikazatubwira. Kimasa bazatubwira. Azaza kutubwira. Murakoze cyane.